Ni gute umuntu yifata akajya gukora ikiganiro kuri platform itariye kandi nawe afite iye yanyuzaho. Cyane cyo urumva ko harimo source of the income. No buryo bw'amafaranga. Icya kabiri ni iki? Ese kuki atabinyujije kuri channel ye cyangwa se ngo afate indi channel mu Rwanda kwa kuyu munsi niba ha mu Rwanda ari amacana renga 50 kuki yabonye ko agomba kubinyuza ku isimbi ibyo no mu buryo bwa business urumva ko ni source of the income nyine naho agomba kuvana iki ayo mafaranga ndagaruka ku kitwa audience ese mwebwe audience mukurikira Pastor Mutesi mukurikira uriya mu mama cyangwa se uriya mubyeyi mukimenya urupfu rwe cyangwa se mukimenya ko yabuze umugabo cyangwa se yabuze fiance bari bafitanye ubukwe mwebwe mwamufashe mu mugongo gute aka kanya abantu bakomeje kujya bitapagura bizamura cyangwa se bazamura amajwi bavuga ngo kuba yarakoze amahano ngo nuko ngo yagiye ngo kwa sabe ngo agakore ikiganiro ngo yabintu ngo nuko umushinya ngo we ni yajya handi nubundi bari kubifu ngo byari kugira gute ngo iki muri mwebwe ababivuze gutyo aka kanya ko muri Amerika aho bagiye kuzashyingura umugabo we ko bari gukora contribution cyangwa se barimo gushakisha uburyo bagwiza miliyoni 20 zo kugira ngo bagura ahantu bazamushyingura mu cyubahiro aka kanya muri zo miliyoni 20 we watanze mangahe aka kanya niba ari umuryango ushobora kuziyorganiza kwako birashoboka yuko kwako namaze kumva amakuru yuko azashyingurwa hari muri Amerika kwako ari ubuzaza mu Rwanda n'ubundi nago barimo guteranyiza miliyoni zingana gutyo kugira ngo azazina izo miliyoni 20 nuko ngo ari ahantu bagomba kuzamushyingura kandi ngo aho hantu ngo kugura ikibanza gusa kukigura cya kintu ya metero zingahe yari sinzi kunya numva bazita ngo ni metero zingahe kuri zingahe ngo bashyinguramo umuntu bahaguze miliyoni 20 aka kanya Pastor Mutesi ari kuzira iki oya ni ba bantu bindi sabe wamukoresha ikiganiro muri kumuziza iki Yes, reka nongere basoze nzimbifurize gukomeza kubwa neza mu muri modukurikiranye muri benshi nkomeze mbifurize gukomeza kubwa neza mwese mudahwema iko twereka kuma modukurikiye umunsi ku munsi kubera ibiganiro bitandukanye tubagezaho aho akenshi tuya twibanda ku nsaya matsiko ziba zitandukanye gitse zibanda ku bintu biba birimo kuvugwa zibanda ku bintu biba birimo gutrendinga cyangwa se byibanda ku myidagaduro muri rusange dukura imyidagaduro nk'igisatu uyu munsi tubarizwamo cyangwa se cya entertainment tutibagiye yuko tuba tugomba no kunyuza mutuntu twitwa udushya kugira ngo mujye mukomeza mudukurikire ndetse tukomeze twagure umuryango dore ko turi gukabakaba hafi 50,000 kandi ibyo byose tubikesha mwebwe muduhozaho ijisho reka dusuze abantu bari mu Rwanda dusuze abantu bari mu ntara zigize u Rwanda nsuze abantu bari hanze y'u Rwanda nabo badukurikira muri benshi abantu bari muri Canada tufite abafana benshi bari muri Canada nabo nabonye turebwayo cyane sibyo Jado sha turarebwayo kabisa Canada turarebwayo cyane bigaragara ko dufiteho na audience y'abantu benshi mujye muri comment ntacyo bitwaye kwiyandikiramo kavuga ati muhire umeze ute cyangwa se ibigano biye turabikunda bigutwaye ko ku mutima wawe ko bitarya mega ushobora no kujyaho watimba kurikiranye ndaha naha twaye tubasuza mwese twavuga ati dufite abafana wenda babarizwa muri bino bice cyangwa se abafana babarizwa ahantu hana muri gihugu kiniki kugira ngo tujye tubafatira mwese tubasuhuze tubane Jado nari maze igihe n'idarapa ariko uyu munsi bibaye ngombwa ko nza kwidarapa nari maze iminsi kabisa hari igihe ubona ibintu ku muhanda kandi ngiye mba ngomba kuza ibintu
bikishyushye musaniri bikishyushye kabisa musaniri nankunda amahoro uyu munsi nankunda amahoro nahazanye nana musana uyu munsi ngomba gukoresha ikintu cyitwa ubwenge ubwenge ninuza no kwimajira cyangwa se nibitekerezo kwa ko naje gusanga ari abantu babashaka gukinira mu bintu ariko batazi n'ukuntu biba byapanzwe batazi uburyo bipanze mu nkuru kano kanye zitwa ko zihari inkuru ndaza kugaruka aho yumva yo nzaza gushaka umuntu turaza kwiganira yiracyari ibanga ariko mu nkuru yindi nshaka kugira ngo ngarukeho ni witwa Pastor Mutesi mu minsi yashize cyangwa se mu minsi itarenga itatu nibwo twumvishe inkuru yinca mugongo ivuga yuko uwari fiance we cyangwa se uwitwa Rusagara yamaze kwitaba Imana ndetse yari umugabo we bari bafitanye ubukwe muri uyu mwaka benshi ntago bayimenye ko ari muri uyu mwaka ariko amakuru mfite kandi yizewe nuko bari bafite ubukwe muri uyu mwaka ndetse bivuga yuko byari mu kwezi gutyo ngo kwa 11 ariko uyu munsi nuko na bukwe buhari gusa ariko mbere yuko ubwo bukwe buba habanje gukorwa iyindi mihango irimo ngo gufata irembo ndetse babu tashyanga sabagiye gufata irembo twabashije kuganira bambwiye ko ibintu byari biryoshye ndetse ngo ni ibintu byari binogeye ijisho kubera ko ngo harimo icyo bintu cyitwa icyo kurya n'icyo kunywa ngo rwose ngo byari munanga cyane mu bukwe yo no kurya ubundi abantu batari babwagenze na urumva ko ubwo nabwo bwari ubukwe bubanziriza indi mihango yose kandi burya wageze ahantu ariko urumva ko niba ari mu bakristo kandi niba ari abakristo buriya abakristo buri kintu nkundira buriya abantu bose basenga cyangwa se abantu buriya bakunda ibintu byo kujya mu nsengero nuko akubwira ati niba twebwe twaragira ubuntu bwo kuba tutaranywe inzoga muduhe ibiryo reka turye cyabantu abantu babanuza abantu babarokore mana utabahaye ibiryo n'ukuri kw'Imana bataha bababaye kwako fantanyisha mwe fantanyisha nk'umuntu wagutuye fantanyisha koko ntago yarenzenye enye nazo ni nyinshi ariko hari nabo nsigaye mbona baje umuco utari mwiza ujya kubona ukabona kwa kundi ukabona afashe nka fanta kwa kazi neza ko kari agacupa ka fanta nta kintu kiba kirimo ugasanga agize izanywa yamara kugira izanywa ubona rige bagenda na ya macupa ari arimo amazi ugasanga yamenyemo iki fanta nese ubwo ukira gicupa wenda niba ari litiro wenda niba ziba ari ebyiri kandi ya fanta ni mililitiro arya 500 aya na imwe nini imwe nini niyo mililitiro imwe nini niyo 500 ubwo kara gatoya kara gato na 2 nita kuko kajya mu kirahure kara na mililitiro ikiro nabwo nago kuzuramo neza ubwo rero gufata mililitiro 150 ukazi zigomba kuzura muri litiro zingahe ebyiri urumva ni fanta zingahe 8 umva fanta hafu ubwo ni 8 nibura 8 niyo hasigaramo umurutonyanga rwonye urumva ariko nyina abasevinz ariko nese umuco mwiza nese nyina abasevinz nese riba tariye aga yana bura fanta ku buryo sujya gusuka mu icupa ukajya urumva urumva iyo shusho nese niba araza gutaha n'amaguru natike afite uwo muntu waje natike rero niyabyihorera ukeka ko abantu benshi bora bajya mu bukwe bateze baratega nese niba uzi neza kubuka agomba kuzama abatumira batatumiwe hari nuvuga ati rero nubwo natumiwe nandi tije mfite ariko ari abari ari abantu ndabazi nago watumira mu bukwe ngo twerere bagutumiye ngo ujye gusuka fanta mu icupa ry'amazi ibyo bintu rero munsi bireze cyane babicikeho ibyo nago ari nago bireze cyane kandi urani umuntu yifatiye agafanta avuga ati n'uri ngiye sinywa inzoga nta muntu wamwe inzoga wajya gusuka mu nuza ngo arazitwara oya cyakora da yakwi ibivite wende video yari twaraka nabwo nabwo atwara rya rinda twayemo yari kunywa ariko nabwo yafata ngasuke mu kindi kintu ari gusuka mu kindi kintu ngufate iriya surprise inuza ngo yisuke reka nabwo ngo inzoga ubyo bintu ari inzoga gukora ibyo bintu ubwo rero ikintu kintu ndimo kuvuga nuko ubwo iyo mihango yo kujya bafata irembo barariye icyakabiri ngo nuko bagize ute abashobora kuba basoma kagahiye cyangwa se batagashoboye ngo nabo bakabagezeho kandi ari abarokore ngo ariko abantu ngo babahanga mu kurya inkoko
Uno kuri na gasenda bo ikayo nako wagombaga kugarya kugira ngo menye kingoko yose uyiriye. Kugira wuzuze ko uyiriye. Eh ibyo bintu rero abantu babitabirira muhango gufata irembo ngo nibo bizi cyane. Ikindi kintu cyabaye ngo nuko ngubura ngo Pastor Mutesi yakowe cyangwa se yatanzwe hi inkwano y'ibihumbi bitanu by'idolari cyangwa se ubwo ni miliyoni eshesha tuzi kabakabaho ibihumbi gutyo na muri zinga ibihumbi gutyo bingahe kwakuye munsi harya idolari se rigeze ku cy'umwe 300 ni cyatatu bivuga ngo rabantu muzi kubara neza mubare mwumve ni hafi miliyoni gushira tu n'amandi mafaranga arenga eshano n'igice hafa ibyo rero ni ibintu barenshi bari barahishwe cyangwa se ni ibintu benshi bashaka ko batari bazi yuko uriya mugabo rusesa nanye ngo rusesa bagina akoma nanjye rusagara nyiri rusagara ukuntu rusagara ni ruse wa mugabo rusagara ngo yakoye uwitwa Pastor Mutesi miliyoni eshanu z'idolari ugabaza kuvunja mu munyarwanda cyangwa se bavunja mu muntu cyangwa se bavunja mu magande miliyoni eshanu z'idolari cyangwa ibihumbi bitanu oya ni ibihumbi bitanu ibihumbi bitanu by'idolari nivuze miliyoni waruvuze miliyoni eshanu z'idolari aya reka nawe ngiye kuvuga ijambo ritari ryiza ariko reka nisubireho miliyoni eshanu ubwo ni ibihumbi bitanu by'idolari ubwo abaza gucenjinga baze gucenjinga mu mafaranga bitewe wenda nayo bakoresha cyangwa se ayo bafite ibyo ni ibanga rye ryarishwe cyangwa se abantu batari bazi iby'inkwano uwitwa Pastor Mutesi yagize ute yahawe cyangwa se yakowe uyu munsi ikintu ndimo kwibaza cyangwa se abantu babonye bagarukaho cyane nange ubwanjye cyatumye cha kujya ngo ngaruko turebere hamwe kandi mvuye nshobora kuba mfiteho n'amakuru menshi n'uburyo abantu bagarutse kuri uwitwa Pastor Mutesi bavuga ngo ese kubera iki nyuma yuko amenye ko umugabo yamaze kwitaba Imana yabyukiye ku Isimbi TV kugira ngo akore ikiganiro abantu benshi babibonye ngo kugira ute nabyita ngo ikiburiya none subwo ntago ahubwo ashobora kuba yisabe waba wasabe akunda marira yaba yaramuhamagaye ahubwo akaba ari ibyo ibyo nabyo turaza kubigeraho bira bintu byitangukira ibihe bira bajya muva mu kinyarwanda wenda kuba wenda ashobora kuba wenda wapfushije wenda nkazanga gukina nko kumubyimba gushinyagura mu kinyarwanda cyiza benshi ibyo bintu wayifashe nko kumugira ute nko gushinyagurira umugabo we ndetse abandi babigaruka bavuga yuko biriya bintu biteye isoni ndetse binateye n'ikimwaro ku mugore nk'uriya ufatwa nk'uhagarariye abandi bagore cyangwa se ufatwa nk'uhagarariye itorero nashaka kuvuga bigaragara yuko ngo ashobora kuba yaranasebeje abandi bagore muri rusange none se ahubwo ntago byaba ari ikimenye ari nk'inka geste kuri we yo kurekura amaranga mutima ye kugira abashe kubyakira kuba yakora ikiganiro ibyo nabyo twabivuga muri koti imwe muri we kugira ngo wenda nawe aruhuke ku mutima cyangwa se atangaze inkuru nyayo nk'umuntu yizi urana iyo umuntu avuze akababaruke arushaho kuruhuka yego ntago byaba yarabikoze mu rwego rwo kugira ngo ataza guheranwa n'agahinda no kuguma nyine mu bwigunge nabyo birashoboka rwose iyo bimeze nka zankuru twakoze z'ubushize uko byagenze barabyumvisha ariko igihe hari icyo niki cha kugira ngo tuze kurebera hamwe dufate ibimenyetso bifatika ndabaza ni kuba Pastor Mutesi yarahagurutse cyane ko nabwe nahagurutse Sabe niwe waje kumusanga iwe Sabe niwe waje cyangwa Pastor Mutesi niwe wagiye Sabe niwe wagiye kumureba iwe ubwo rero ntago ariwe wazindutse abantu babonye abantu basanga bazi sabahana kore ibiganiro byo byose barahazi babonye ko hahe ni hotel imwe nashaka kugira ngo ariko cyangwa mvuge amazina yayo ariko ahantu bakore ikiganiro na Pastor Mutesi mubona ko atari muri hotel ni ahantu mu rugo kandi bigaragara yuko cyangwa se amakuru nge angera havuga yuko ashaka ko ari kwa Pastor Mutesi aho yimukiye kwaka abantu benshi bari bazi neza ko yaratuye ahitwa mu miduha ariko mu miduha Imana yaje kumuzamura mu kiciro kindi umujyana mu yindi nzu ngo uyu munsi ya etage icyo ndi kwibaza ni iki cyangwa se nawe wakwibaza tuze no kugira ngo tuze gusiga
tuze kubona nyine kimenyeso nyacyo gifatika cy'ibyo twe turimo kwibaza. Ni gute Sabe yahaguruka kujya kuri Pastor Mutesi yahuye n'icyo kibazo? Pastor Mutesi nawe akemera kumeza ikiganiro muri iyo kondisi idasanzwe, kandi umuntu wese yaba atabasha no kugira ngo agire ikintu abivugaho mu gihe umuntu yabaheranywe n'agahinda. Icyo ni ikibazo kimwe. Icya kabiri ni iki? Ese uwo Pastor Mutesi kano kanya barimo kuvuga yuko arimo kwishimira cyangwa se asa nk'ahashimishwe n'urupfu rw'umugabo we, ese koko wowe washimishwa n'uko umugabo wawe yapfuye cyangwa se umuntu umwe mufitanye ubukwe? Ibyo bintu wowe byagushimisha? Ibyo bintu ntago byagushimisha. None abavuze rero nabo bigaye muri gupanga kubana, ababivuze bigaye ntago byagushimisha. Icya gatatu ni iki? Ese kuba Pastor Mutesi yarifashe akajya gukorera ikiganiro ku Isimbi TV nawe afite channel yanyuza icyo kiganiro, byo bivuze iki? Njye nabifataga muri iyo sense yo kubohoka. Njye yumva ruhutse. Reka rero nkubwire, hari ibintu njye numva bajya bavuga ngo reka nkubwire iby'amatwi yawe atigeze yumva cyangwa se atigeze amaso yatigeze abona. Igihe ari niki? Mbere y'uko cya kiganiro cy'urupfu rw'uwitwa Rusagara Ruba, yari amaze iminsi itarenze itatu akora ikiganiro ku Isimbi TV. Ikiganiro yakorewe bwa mbere avuga kwe 1990, icyo yakoze ku rupfu avuga ko umugabo we yapfuye kimazeho iminsi itatu, kimaze kugira 300,000 na kigikubye inshuro eshatu. Nibyo. None kubera iki Pastor Mutesi atabyutse mu gitondo yarubika ngo aze atangire agaragaza agahinda cyangwa se akababara afite ko kuba yabuze umugabo we, abinyujije kuri channel kandi azi neza ko channel ye nayo yamuhembera cyangwa se yabona izo views akabona amafaranga? None se channel ye ikurikiranwa nk'uko iyasaba ikurikiranwa? Icyo ni ikindi ugomba kwitaho nawe cyangwa se abantu badukurikiye. Pastor Mutesi muri cano akura ibiganiro cyangwa se muri cano ahaheze ibiganiro ni Isimbi niwe wavuga ngo hari audience y'abantu benshi? Ni hafite abantu benshi, baba bamukunda baba bamwanga, ariko benshi babarizwa hariya. Kuko umuntu bro ufata igihe cyo kugira ngo arebwe n'abantu barenze 100,000, aho ugasanga afite cano wende ushobora gusanga irebwe ni 15,000, 10, 20, wenda yakoze ibintu bya kasamutwe. Ntagari ibintu biba bisanzwe, ariko audience niba zi neza ko ibarizwa ku Isimbi, why not azajya gufata kujya kuri channel ye abivugereho? Ariko audience n'ubundi niba ari abantu bamukunda bakaba banamukurikirana kuri channel ye, nese ubizi neza gutegura yuko atazategura ikindi kiganiro cyangwa se ushobora no kuzasanga wenda n'umuhango uzaba wenda wo gushyingura umugabo wenda utazaca kuri channel ye? Ntago turamenya uko ibyo birashoboka. Byose si amafaranga abikora? Byose ni amafaranga abikora. Icyo nshaka kugira ngo kano kanya turebere hamwe cyangwa se tuvugeho ni iki? Nshaka kugira ngo dukoreshe ibimenyetso cyangwa se dukoreshe imibare n'ibimenyetso, ariko kugira ngo tumenye ukuri. Ni gute umuntu yifata akajya gukora ikiganiro kuri platform itari iye kandi nawe afite iye yanyuzaho? Cya mbere kirumva ko harimo source of the income, n'uburyo bw'amafaranga. Icya kabiri ni iki? Ese kuki atabinyujije kuri channel ye cyangwa se ngo afate indi channel mu Rwanda? Kwa kuyu munsi niba mu Rwanda hari amacana arenga 50, kuki yabonye ko agomba kubinyuza ku Isimbi? Ibyo ni mu buryo bwa business, urumva ko ni source of the income nyine, naho agomba kuvana iki ayo mafaranga? Ndagaruka ku kitwa audience. Ese mwebwe audience mukurikira Pastor Mutesi, mukurikira uriya mu mama cyangwa se uriya mubyeyi, mukimenya urupfu rwe cyangwa se mukimenya ko yabuze umugabo we cyangwa se yabuze fiance bari bafitanye ubukwe, mwebwe mwamufashe mu mugongo gute? Ko tumenyere ko mu Rwanda iyo umuntu yashaka kuba wenda yapfushije umuntu cyangwa se yabuze umuntu, abantu bagomba kugira ngo bajye kumusura utari hafi ye, ashobora kuba wenda yakanda akanyenyeri akavuga ati uyu muntu reka nanjye mfate umugongo wenda mwoherereza wenda nk'ibyo 100,000,
reka mfate wenda gafuka wenda kumuceri wenda nkamwohereza wenda niba wenda ashaka kuba ndi kure cyangwa se mfite uburyo nakamugezaho n'uriya go gufata umuntu mu mugongo mu buryo cyangwa ubundi nashimira yuko hari benshi bashobora kuba barabikoze ariko hari abandi bari kuri umuhanda basa nk'aho barimo gusa nk'abo mujombi ikwasi kandi nana umva nana we rigeza muterurira wenda nijerekani y'amazi ngo ayimushyire cyangwa se ngo amuhereze icupa rya jibu koko y'ibihumbi 15 ngo ayimushyire amubwire ati na bushoboza nari mfite ariko ubushobozi mbashije kubona n'ubu akira ubu ahubwo arimo arabagaburira amakuru angeraho cyangwa se mu buryo nawe ushaka kuba wareba cyangwa se ukabyitegereza niba Sabera abyutse mu gitondo akajya gutera kamera kwa Pastor Mutesi bagakora ikiganiro kikaba kimaze kurebwa n'abantu barenga 350,000 bigaragara yuko ari ibintu shaba baravuze ati nibura influence yanjye ya mbere cyangwa se abantu banjye bankurikira ba mbere baba kuri platform ashobora kuba yajya kuri iyo platform kugira ngo agaragaze amarangamutima yiyenda y'ibyo wenda yahuye nabyo cyangwa se wenda uko yiyumva cyangwa se agaragaze uko mugabo wenda babanye uko yakurikira kiganiro benshi bacyumye cyangwa se bagikurikiranye atangira avuga amagambo yagiranye n'umugabo ku munsi wa nyuma uko yagiye akuka gashiramo ndetse avuga ko n'urupfu rwe rutamutunguye cyane kwako yarabibonaga ibyo abantu bakurikira icya kiganiro barabyumvisha ikindi nshaka kugira ngo muze kwitegereza cyangwa se muze kureba bakoreye kino kiganiro byari bigoye cyane cyangwa se byari bihabanye no kuba ushobora gufata nimero y'umuntu cyangwa se nimero ngendanwa y'umuntu ukayipininga ku kiganiro kugira ngo kirebwe ariko kuri kino kiganiro kugira ngo baje influence nziza kandi kugira ngo aho kugira ngo usabe umuntu wimi cyangwa se usabirize bafashe nimero ya Pastor Mutesi bivuga yuko umuntu ashaka kuba wamutera inkunga yagombaga guca kuri ino nimero bashyize hano hasi urumva bashyize hano hasi kugira ngo ushaka kugira ngo wenda mufate mu mugongo dore ko ari bwo bwiza abantu basigaye baramenye gufata abandi mu mugongo akamukandira ku kanyenyeri abana bakeneye kugira ngo iyo odi limiti mugereho yayo mafaranga ngahe bitandukanye no kuba uyu Mutesi yari kujya kuri cano ye akagaragaza amaranga mutima ye yamara kugaragaza amaranga mutima ye bikaza gutuma akora icyaha cyo kuba yasaba kureka kazi neza ko audience yatari itariho abantu benshi kandi audience ishobora kuba itariho abantu wenda bashobora kuba wenda banamufasha wenda mu buryo cyangwa ubundi mu gihe we yarazi neza ko ubwo platform ya Sabe ibaha abantu bo hanze benshi bamukurikirana bashobora kuba bamwohereza amafaranga urumva kandi ushobora kuba banamufata mu mugongo cyangwa se babandi bashobora kuba bavuga ati byanga bikunda niba umugabo wenda yarabaga muri Amerika wenda nibwo nubwo turi inshuti za zenda za Pastor Mutesi cyangwa se z'umuryango dushobora no kuzajya kumufata mu mugongo wenda tujya gushyingura akazabana ko inshuti ze nkatwe tuba muri Amerika twagize ute twagiye ninde mufana we cyangwa se ninde muntu inshuti uri hano hafi uzafata itike akajya gushyingura muri Amerika ninde ushobora no gusanga inshuti ya kano kanya itigeze mukandira kanyereye kuvuga ati Pastor Mutesi wenda sinabonye uburyo wenda mboneka hano cyangwa se sinabonye uburyo wenda nsa kukureba ariko mu bushobozi buke nari mfite hano mu bifite mudumi 50 akira nukoherereze wenda nawe wenda waguramo n'agasukari ariko ibyo ushobora gusanga babikoze ari abantu bake kandi mu myeneza ko audience y'abantu ushobora kuba kano kanya baramufashe mu mugongo n'abantu bari hanze kubera ko ukurikiye ibitekerezo by'abantu bari kuri commentaire za kino kiganiro cyakozwe ku Isimbi TV kandebera ukurikiye commentaire z'abantu benshi barimo hano kwako kano kanyimaze kugira commentaire 3,308 kwako pin bapin zone nimero ya Mutesi abashaka kumufata mu mugongo namwe mujyeho muyirebe
ugiye rwose usanga hariho message site ubwoba stay strong pastor Moses Imani itanga ihumure ku muryango wose yo pastor Moses Imani gukomeze muri ibi bihe bikomeye kandi Imana yakira umukozi wayo mu bwami bwayo rako ni message zazirimo kumufata mu mugongo no kumwihanganisha zinamukomeza zinamukomeza muri ibi bihe bidasanzwe arimo aka kanyera abantu bakomeje kujya bitapagura bizamura cyangwa se bazamura amajwi bavuga ngo kuba yarakoze amahano ngo nuko we ngo yaragiye ngo kwa sabe ngo agakore ikiganiro ngo rero yabintu ngo nuko umushinyagura umugabo we ni yajya handi n'ubundi bari kubifu ngo byari kugira gute ngo iki muri mwebwe ababivuze gutyo aka kanya ko muri Amerika aho bagiye kuzashyingura umugabo we ko bari gukora contribution cyangwa se barimo gushakisha uburyo bagwiza miliyoni 20 kugira ngo bagure ahantu bazamushyingura mu cyubahiro aka kanya muri zo miliyoni 20 we watanze mangahe aka kanya niba ari umuryango ushobora kuziyoorganize kwako birashoboka yuko kwako namaze kumva amakuru yuko azashyingurwa hari muri Amerika kwako ari ubuzaza mu Rwanda n'ubundi ntago barimo guteranyiza miliyoni zingana gutyo kugira ngo azazina oya n'ukujya azashyingurwe izo miliyoni 20 nuko ngo ari ahantu bagomba kuzamushyingura kandi ngo ahantu ngo kugura ikibanza gusa kukigura cyakintu ya metero zinga ya sinzi kuntu yarumva bazita ngo ni metero zinga kuri zingahe ngo bashyingura mu muntu bahaguze miliyoni 20 uyu munsi mamya neza yuko izo miliyoni ishobora kuba zigiye kuzura ariko kano kanya uvuga ngo Mutesi yagiye gukora ikiganiro ku isimbi basi wanamwaye 5000 amubwira ati basi ugure na internete cyangwa se wenda uje uvugana n'abantu bari hanze uze kumenya nuko wenda gushyingura cyangwa se uko umuhango meze cyane cyane ko umupasta Mutesi atabara 5000 byo kugira ngo agure iyo internete icya kabiri ni iki aka kanya hari ibiri kubera mu rugo iwe cyangwa se abitwa abantu inshuti ze cyangwa se umuryango we bari kuza kumusura mu rugo akeneye kubagura amazi yo kunywa akeneye kubagura ku gafanta ko kunywa kugira ngo abakire kwako kuburya mu muhango nyarwanda cyangwa se mu muco nyarwanda kwakira umushyitsi burya ni ibintu buri munyarwanda wese akora ariko se mutamuteye inkunga cyangwa se mutamufashe mu mugongo ngo mumuhereze ayo mafaranga azabakiriza cyo abantu bamusura akeneye kubatekera ya yashyiramo n'umuriro kugira ngo niba yakoreshaga umuriro w'ibihumbi wenda wenda tuve 20 ariko kwera kubwa amatara agiye kujya yaka kandi hari abantu bazaba barahukukira cyangwa se bazagira ute akeneye kugira ngo ajye abacanira n'uwo murumva kuziyongera izo ni depense ariko se mwebwe murimo kumara bikavuga ngo yakoze ikiganiro hariya mwebwe kano kanya mwamuhaye angahe ndacyabihagarukaho umuntu arababaye koko ariko kuba baranagwe bivuga ko umuntu agomba guherengwa n'agahinda nibyo koko yarababaye pe ariko none ntago agomba guherengwa n'agahinda ngo ibyazi cyangwa se ikiri ku mutima akomeza kigumanemo yanaturika ariko njye mbone no kugira ngo niyama abantu bose cyangwa se abantu bakomeje gushyira amajwi kuri pastor Mose bavuga ngo biriya bintu ngo nuko umushinyagurira umugabo we ngo nubundi ngo nasezerana ngo bari bafitanye ngo nago bagiye mu murenge ngo naga ari umugabo we ngo umugabo ngo afite abagore batatu aka kanya nibwo mwubise ko umugabo afite abagore batatu kuki se mutari gukora kuri Mutesi muvuga yuko afite abagabo babiri batandukanye ariko ibyo ni amateka y'ubuzima nta muntu utagira aheza habi cyangwa se utagira ahahise habi ariko sibyo biri muri gahunda kugira ngo mutangire musesengure nubishe ngo afite abagore batatu ejo muzashaka na batanu be n'abandi barimo barashakisha ubwo murimo gushakisha n'abandi ngo asinzi ngo hehe ngo ni masaka harya siruka neza ni nyamata niba ni nyamata niba ari masaka ni masaka ngo ndi ngo ari mu ngo muri hehe ngo muri Amerika hehe ngo ndi nawe ngo ari hehe ngo muri Amerika nyamuneka ibyo bintu birabareba umugabo ko yitahiye ko niba yarafite urwo rubyaro yarafite abo bana urumva ahubwo mwashatse uburyo bushoboka wenda mukavuga ati aba bana asize cyangwa asagize bo bazabaho bate ariko muraho sinzi uko mwabaye ngo uriya mugore ngo niki bitotsi byinshi ngo iki akora iki abantu mbona no guca ni maka
abavugaga yuko ngo nguri anzu ngo yaguriwe ngo kwa ko ngo atari umugore we ngo wisezerano ngo agiye kuyamburwa nyamureka makuru amenye nuko iri yanzu akodesha nkuko abandi bakodesha ama etage na mama Charine jone mwambonye ko nayo ngo yagiye gukodesha ntago yaguze yagiye gukodesha ariko si imana kuko ni muzamwe mu kiciro akajya gukodesha hari umuntu utifuza kuba ahantu heza hari ari ikiganiro cya mama Charine nakunze nakunze cyane nawe yagarutse kuri kino kintu ariko kandebe ariko nakunze amagambo arimo yavuze kunza magambo arimo yavuze rwose anakomeza no mutima cyane naho abudafite ubukiri si twagira ubumuntu yego iyo umuntu yagize ibyago kintu cyambere dutekereza n'ukumufasha no kumutera inkunga sibyo nahoze mvuga iyo umuntu yagize ibyago ayo namagambo mama Charine yavuze kandi nge yaranguzo cyane nanyi n'impamvu nahise nkuri inkuru yavuga ati nshaka kugira ngo nchimaka ngaragaze ibinyoma ngaragaze n'ukuri ko ibyagiye bivugwa kugira ngo ejo nejo abantu batazagira ngo nibindi ndagira icyo mvuga reka banze mwumve amagambo barashingira he bavuga yuko mutesi amarira afite arayingono kucyarayingono mureke mbabwire mutesi ngende kubona mutesi aya masaha nta kindi ari kuzira ntago ari kuzira ibintu bibi yakoze ahubwo ari kuzira mureke mbabwire umubabaro wa mutesi ni wose uriya muntu wari fiance we n'umugabo ufite ubwenge bubiri nimba umuntu yarabonye umuntu umukunda ndashaka ibi bintu dukurura gahinda ke tukumve ariko nutanakumva wijya kuvuga ko nta gahinda afite nimba umuntu ufite amateka nk'aya mutesi niyiziye ababaje umuntu ufite ukuntu afatwa muri sosiyete numva buri wese muri iyi mihanda bafite ko bamwita jyewe ndi umugore ngo wanze umugabo mutesi ngo ni umugore umaze gushaka abagabo batatu urakumva icyo kintu buri wese afite ayo bamuboneramo ariko ndashimira Imana ko amateka mutubonaho burya siko kuri mufite ukuri kw'ibyo mubona ariko hari ukundi kuri Imana yabahishe niyo mpamvu iyo ndi kuvuga umuntu nge mvuga nziga kuko Imana umunsi yafashe amateka amwe y'Imana Imana yiyiziye ubwayo ku giti cyayo ikayatwikuru hari abantu bashobora gutinya no kuzongera kukureba mu maso nimba umuntu yarafashe mutesi umuntu ufite ubwenge nkuriya usenga ufite amafaranga umuntu ushobora gufata umukobwa wese yifuza muri iki gihugu umuntu ushobora gufata umugore wese ashatse aho ari arangiza agakata akajya gukunda mutesi ni gute wabura umuntu nk'uwo warira ngo namarira ngo yingona ko muzi kubabaza imitima y'abantu ese rekanze nkubaze ubundi usanga abantu benshi ngo bavuga nk'ayo magambo ntabwo ari abantu baba mu buzima buzima busanzwe bari abantu bamuzi ari kuri IG bamuzi kuri YouTube aya ni amagambo ya mama Charine ari mu byo nagarutseho kare kwa iki kiganiro nakibonye nacyo kare kibaho kimazeho amasaha makeya ariko nawe yagarutse ku kintu kivuga ngo ese ni gute umuntu koko yajya kurira kuri kamera azanya marira y'ingona ese bwo mbabaze okay ni ubucuruzi reka tubare ko ari ubucuruzi bwabayeho sabaka bayagiye kumukoresha ikiganiro wenda niba yaramwishyuye ibyo birabareba ubwo tubare ko niba yaramwishyuye nyine ubwo ni nko kumufata ni mu mugongo nawe ni umuntu mamye neza ko kakanya na saga ya Sabe nayo isa nkaho yoroswe yamaze koroswaho ntabwo ikiri kuvuga ahubwo kano kanya ahubwo Sabe ahubwo yashimira mama nde yashina nako yashimira mama nuza pasta mutesi kubera ko sagaye nayo yamaze kugira ute yazimye yamaze kubikwaho yimukiye kuri pasta mutesi ubwo kano kanya umuntu ugezweho no ni pasta mutesi yesu kano kanya ari umuntu waza kuvuga Sabe Sabe se wa muntu wa kintu ubwo ka Sabe kano kanya bagiye kumuvugaho wajye uvuga ati rosa bi kintu gyari ni kimwe genda ugira ute Sabe nanga genda usaba imbabazi nuza pasta mutesi kandi Sabe nta kibazo afite inkuru agomba gukora yari ikoze yagaragaje iki message y'umuntu agomba gutanga nta mbunda yamufatiyeho ku mutwe ngo uvuge ngo ukore ikigano cyangwa n'ugikore
agakanya niba araba diaspora cyangwa se abantu bagerageje kugira ngo bafate mu mugongo Pastor Mutesi bamwoherereza amafaranga babikoze kuba ko bibavuyemo bakuba mu kiganiro hehe kwa Sabe akakanya Pastor Mutesi ari kuzira iki oya niba abantu Sabe bamukoresheje ikiganiro muri kumuzizi iki ari abantu b'indashima bareba ahubwo mwebwe mushaka kugira ngo muzane uyu matiku cyangwa se mushaka kugira ngo mu bino bintu mu byuririreho mwabuze uburyo mujya kuri platform yanyu namwe kugira ngo nimujya mupfusha mujye mugenda mwongere muvuge babereza amafaranga muri rero namwe babafate mu mugongo Mutesi muramushaka wiki Sabe wakoresheje ikiganiro muramushaka wiki mwaretse abantu bakaba mu buzima bwabo ko niba ari amateka anyuzemo niba yagize igikomere cyo yarabuze umugabo wa mbere akaburu wa kabiri akaburu wa gatatu muramushaka wiki ibyo byo ni bihagije iki kintu kiba gikomeye uwo muntu nagabakirira arizwe niki niki atarabo uwo muntu nagabakirira nakiri wamubwira kimwe ngari nago wa wajya kuri kamera ngo wiruguvuga amagambo ijana ngo azaze gusubiza ibintu byamubaje ni byinshi afite ibimubabaje byinshi afite ibyahanganye nabyo nabyo byinshi aka kanya se araza kumva amateshwa yawe cyangwa se ibyo wavugiye kuri channel yango ngo aje ngo yicene ngo gusubize ngo ave ngo runaka ngo yamvuze ngo byagenze bite ubusha no gusanga ari no kubareba agaseka kubera ko burya agahima no kumujinya burya nibyishimo kwako nayo niyo umuntu babaye wirinda nyine kubabare cyane nyine ugomba kugiza mukanishima kanaseka cyane cyane ko buriya abantu baba DPR buriya nabantu bari ababazi kubana neza bazi kwita ku muntu aho n'ibyago kurya ashaka kugera nka korari ugasanga iwe bari gutera indirimbo zo muri korari bari kwiririmbira bari kwiragiza Imana urumva ugasanga mu rugo ubwo harimo ibyishimo kugira ngo asanga arimo amarira ariko mwe muri aho muri kuvuga ubwo ubanzemo mutanari ariko bari abantu babariye umuntu wariye nagajya agira imishinya wagira umushinyo hazi niba koko mutararya mwagiye mugasura Pastor Mutesi niba ariyo mafaranga bamuhaye cyangwa se bamufatiyemo mu mugongo basa akabagabaramo mukarya kabanza akabagaburira mukabanza mukarya shamba Mutesi muri kumutera umutima mubi kandi bino bizabagaruka Sabe muramubaza iki ikiganiro ko yagikoze niba yafashe mu mugongo Pastor Mutesi akamubwira ati ngiye mu bushobozi mfite nagu ikiganiro ibindi mushaka kujyamo by'iki Imana yanjye nibiki cyazo ngiye nayibonye nyine ndumirwa no bintu birarenze ntumiwe nibaza amagambo y'abantu ngo siri ngo ngiye ngo urupfuge ngo nararweretswe ngo nguriya ngo nago ari kuzaba umugabo we nge numiwe sibyo byose bari kubivuga amajije gupfa ko batabivuze ngo ngiye ngo narabihanuye ngo narabihanuye ngo ngo kwica no ngo yiniyi ko batabivuze nyine mbere ibyo babibije bije ngo ngiye ngo narivuze yuko ngo urango ngo batazabana ngo narabihanuye akiri kare nyagasani nkavuga ati ibintu bizabakora ya Pastor Mutesi nagira umutima ukomeye oya arakomeye arakomeye kuba akomeye akomeye kwa ko karukanye ni nubwo abantu babifashe nkaho wenda ari ukumukina ku mubyi cyangwa se ari ukuzura kaboze reka mbivuge gutyo ngo nuko yabyutse mu gitondo gahita akora ikiganiro ngo umugabo ngo yapfuye saa 5 z'ijoro ngiye nakoza mbibona mbu nabashaka kubohoka no gutanga amakuru ko akonfira ibi bintu nyine nk'umuntu ubizi muri mwebwe se haruziranye wenda narusaga cyangwa se umugore wenda hari tuve ngo niwe ari kuza gukora iyo nkuru abenshi ubwo se nibande bamuboye kabenshi batanamuzi bavuga ngo baramuboye bamuzi se bamuzi umugabo amaze imyaka irenga 40 ingahe muri Amerika haratuje aratunganiwe ageze gutya yikubitaniye n'umugore mwiza ugomba guma kugira ngo babane umugore mwiza nawe yageze kuba buze umugabo we byo nabyo nagahinda gakomeye none nawe muramwatatse ariko mwaretse ura mugabo nakaruhuka koko reko umuntu aruhuke mu mahoro yibaze ngo uriya mugabo ahana ari niba koko sinzi buri hari ibintu Imana yaduhishe byo kureba byo kumenya niba koko umuntu ngo yapfuye koko niba ajyamo ubundi buzima ajyamo abatureba wenda ibyo tuba turimo sinzi yarumva ngo hari igihe ngo abatureba ngo akabona ibyo tumuvuga ngo akarira ariko ngo akabura uburyo ngo niyo yaza wenda ngo ye niyo yagukora ariko ngo nubyumva ariko ngo akabavuga ati ariko watuje akabura uko akuvugisha ariko yarize nayo nyine akabona ko ntago yavuga ngo akumve cyangwa se ntago we ushobora kuba wenda wavuga we ntago yavuga ngo muvugane ariko ugasanga we ibyo urimo kuvuga ari kubyumva ariko we ibyo yavuga we ni wabyumva
Je nje ko ngirumva bari abantu ngo abantu bize ibintu byanuza by'amasiyansi. Je numva ndiko ari bujya vuga ngo nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima ngo bubabayemo ngo twe ngo tutaba tutahuza na communication twe twagera nabo. Eh yupfuye no mubiri ubupfuye. Sha babona nka rusagara ari mu Rwanda. Ari kujya vuga ati reba nka abantu ba Caritas ibintu bari kumvugaho. Eh. Yabigoye. Ariko nyamuneka reka twongeye tugira umutima wa kimuntu. Niko kuko umuntu yagize ibyago. Twiga umushyo nyine wo kugira ngo tumufate mu mugongo. Tumuganirize tumube hafi. Niba ari amafaranga ahawe, naga amafaranga se amafaranga ubundi amafaranga umuntu abagomba kugira ngo amafaranga abagomba gutunga umuntu naga agomba gutunga amafaranga. Amafaranga byo kugira ngo adutunge. Kwako uramutse utunze amafaranga se wayakoresha iki? Hako yo yagutunga. Hako yagutunga ibaze bagukingenye mu nzu akaba ati ngakira amafaranga wayakoresha iki? Nta kintu wayamaze. Kutana yahe. Ariko yo ushaka kuba yafite ukagenda ukayatanga ariko akagweza ikintu wifuza. Nese koko niba ibi mu bintu yifuza cyangwa se byamugirira akamaro ariko kuba amafaranga agomba kuyabona mwaritse akayabona. Niba koko ugomba kugira ngo umufate mu mugongo wamusuye ukamubwira ati sinkuza ariko ngenjya nkukurikirira ibiganiro bya utanga ahana hanaha ariko mu bushobozi mfite n'ubu nago nimfite n'uryo nagutera ingabo wese cyangwa se wenda nagutera inkunga ariko Imana yabwindi ikoroheze cyangwa se Imana iguha umutima ukomeye ibyo birahagije ibyo biba bibaye yabihagije nyamuneka tubonere no kujya gusoza ikiganiro n'ukuri ku Imana mwihangane mwegerura mu meyo cyangwa se mwegerura mu mama ari mu bihe bitoroshye yo kugira ngo abone urukundo rw'abantu cyane kurushwe abone urwango ku bantu mu mwiteho ibyo amafaranga byo rwose amafaranga we namunota yatunze amafaranga namunota afite ubwo umuntu afite iki umuntu afite ingano y'amafaranga atunze kwako niba ari utunze miliyoni 100 ntanjye ubwo nshobora kuba mfite 2500 byanjye eh ariko se mushaka biwe n'amafaranga jadureka turangiriza ikiganiro ariko nyamuneka mwihangane rwose ubwo tumufate mu mugongo two komeza kumutera amabuye no kumutera ibikwasi ngo komeze yumve ko ari wenyine ahubwo tumusure twibutse abantu ko turi kuri Antorium Hotel. Antorium Hotel niho hantu ho nyine ushobora gusanga services zitandukanye kandi nziza aho bafitiye amacumbi meza cyane y'uburyamo bwiza abantu bakeneye gukora ga siporo bafitiye gym nziza rwose irimo ibikoresho byose bya siporo ndetse n'umuntu wabyize bafitiye umusore rwose w'inzobere mu kubakoresha siporo ndetse kwa kuno uvuga ngo wazanye inda ibyo bindi uvuga ngo wazanye kinga umubiri wawe ngo sinzi ngo ugende usa nk'usubira inyuma oya ngwino kuri notori y'umuntu gukubita ikintu cyitwa ngo ni gym tugukubita umuntu umutrainer mwiza maze nawe ujya kuri taye nawe uburi umukobwa w'ikigali cyangwa se uburi umujene w'ikigali hako murabona njye siporo mba narakoze ntago mwa mumbona cye nkora siporo rero muze tujye dukorana siporo muze tujye tubana nyine kugira ngo munarye neza munarye byanyu byanyu murya amafiriti neza heza mureke ibyo kurya amafiriti muze bategurire indyo nziza zitarimo amavuta indyo nziza ziteguwe n'abahanga babyiza ntimuraza kwirirwa murya ibintu by'amavuta birirwe bibatumbishe amatama bibatumbishe iki oya ngwino bakurebe cyangwa se bagutekere ibiryo byiza ubwa ati ibiryo biteye n'ukuntu ugaragara cyangwa se uburyo uteye ukeneye kurya indyo imeze gutya ubasange cyangwa se ubagane nimero yabo ni 0788653993 bahamagare bazagufasha muri byose ukeneye cyangwa se muri serivisi yose wakwifuza kubasaba thank you so much.